Mireho neza muraho bakunzi bacu bakunzi beza bakunzi ba Sian na Mary amahoro y'Imana abane na mumeze mute njye meze neza cyane nari mbakumbuye ndashima Imana imbashije kongera kuza imbere ya kamera n'imbere y'iyi mikro kugira ngo tuganire tugire ibyo tuganira muri ubu buzima busanzwe ducamo bwa buri munsi nk'uko mubibona nyine nzi jyenyine uyu munsi kubera ko hari ubutumwa nyine bwa njyenyine nshaka kubagezaho aka kanya nkanjye Mary ntari kumwe na Fiel ariko mbere y'uko ngira icyo mbivugaho reka mbanze nsuhuza abantu mbashimira kubwo kutuba hafi kutwitaho gusangiza ibiganiro byacu ku bandi abantu badukunda nyine mu buzima busanzwe bwaba ari mu buzima busanzwe byaba ari hano kuri kamera turabakunda cyane natwe ni ukuri bituvuye ku ndiba y'umutima mbibutsa kandi ko mugomba n'ubundi kuzirikana n'ubundi ntabwo birarangira tuzahora tubibutsa gukora subscribe mugakora share mugatanga comment cyangwa mukadusangiza ubutumwa bwanyu ibitekerezo byanyu tuba tubikeneye ndetse nyine mukabisangiza abandi ngira ngo nicyo kintu cy'ingenzi kugira ngo ubutumwa dutanga buzagere henshi hashoboka ku isi yose kugira ngo indabo tubasha gutera uyu munsi zizabe umubavu uhumurira abantu benshi bashoboka hano ku isi mu ndimi zose zitandukanye nyuma rero yo kubashimira no kubibutsa gukora ibyo dusanzwe tubibutsa gukora reka tubanze dusenge urera kandi urakiranuka izina ryawe rikomeye nirihabwe icyubahiro ndagushimiye ndaguhimbaze ngushimiye ko wongeye kuduha uyu mwanya ukampa amahirwe abangira umwuka umwuka bazima abanje kuganira n'abantu biremeye witeka ndakumira ubushoboze nk'imbaraga kandi nabo nje kubwira witeka bikore ku mitima ya benshi bihindure imitima ya benshi ubwo uzaza tubashe kugusanganira ikiyobo y'umwana satani iyo ari yo yose itsinde mu izina rya Yesu amen murakoze cyane mwebwe twatangiranye n'abandi muri kuza inyuma ariko icyo mpamya neza ni uko ikiganiro cyacu igihe cyose wacyumvira igihe cyose wagira amahirwe yo kukirebera ntabwo ibiganiro byacu bijya biba expired igihe cyose birakenerwa ntabwo kuba expired ntabwo bitakaza agaciro cyangwa se ngo bicyure igihe ntabwo ibiganiro byacu bijya bicyura igihe bihora bigomba gufasha abantu igihe cyose babyumviye ese mufite amatsiko yo kumenya icyo tugiye kuganiraho aka kanya rero nje kubaganiriza ku kintu cyitwa kugira neza kugira neza ese waba ufite abantu bakugiriye neza muri ubu buzima ndatekereza igisubizo ari yego ni yego kubera iki kubera ko mu ngeri zose kuva tuvuka ibyiciro byose by'ubuzima ducamo hari abantu batugiriye neza hari korali ambassadors nkunda cyane vokali niyo mu ndirimbo yabo urunana bavuga ngo mu buzima bw'isi hari ababaye amateme twambukiyeho abo bantu rero batubereye amateme kugira ngo tubashe kwambuka nibo nje kugira ngo tugire icyo tubavugaho aka kanya waba uwavutse uyu munsi n'uri mu nda agira abamugirira neza abita ku mubyeyi utwite baba bari kugirira neza umwana uri mu nda iyo uvutse uje ku isi hari abo uhura nabo bakugirira neza
mu bihe byo mu bwana bwawe mu bwangavu cyangwa mu bugimbi mu busore bwawe mu ingeri zose z'ubuzima mu busaza n'ubukecuru bwawe tepu yose y'ubuzima wagiye unyuramo wagiye n'ubuhurana uhura n'abantu babaye amateme wambukiyeho waba uri umukire waba uri umukene icyiciro cyose cy'ubuzima nemera ko twagiciyemo kubera ko hari abantu bitanze kugira ngo ibyo byiciro tubicemo babasha kuba batabizi cyangwa se babizi ndavuga ngo batabizi kubera iki hari igira neza umuntu mu by'ukuri umuntu ntabiha agaciro uwagize neza akenshi ntabwo abiha imbaraga kubera ko nyine atari w'ububabare ariko akenshi uwagiriwe neza arabizirikana nibutsa abantu ko mugomba kuzirikana ababagiriye neza hari umuco utari mwiza abantu dukunda kugira wo kwibuka ibyatubabaje gusa ni byiza kubyibuka kubera ko utazi aho yavuye ntabwo amenya ahari kujya ariko twakibuka twagira dute tujye twibuka twigira ku byatubayeho aho kwibuka bitubabaza kuko iyo twibutse dufite agahinda hari ibyaduteye agahinda nibyo tugomba kwibuka kandi tukagira n'agahinda ariko ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda tugomba kubirenga tukiga kubana n'ibyatubabaje aka kanya ndashaka kwivugira ku bantu batugiriye neza niwo ngiye guha agaciro ni nabo nzakomeza kugaha mu biganiro biri special turi kubategurira tugiye kujya tubahereza bigiye biri mu ma episode bigizwe n'inkuru zitari imbarirano kuko inkuru mbarirano iratuba imbarirano cyangwa se inkuru y'umwimerere inkuru y'ukuri true story inkuru y'ukuri idasize umunyu idasize urusenda amateka y'ubuzima ariko n'ibintu byatubayeho abantu bakatugirira neza ko ngiye muri kamere yanjye nawe niko byakagombye kumera ngira umuco wo gushimira ariko kandi ngira n'umuco wo kugaya abanzi neza barabizi ko icyo kintu nkigira ntabwo nca ku ruhande niba ungiriye neza ndakubwira nti wangiriye neza ungiriye neza cya gihe wangiriye nkagushimira nkaguha indabyo zawe indabo zawe ukiriho ugihumeka uwo muco rero njyewe ndabugira niyo mpamvu ushaka kugira ngo nze aka kanya dusangire tuganire tuvuge ku bantu batugiriye neza ntabwo ngiye kubivugaho aka kanya ni introduction cyangwa se ni intangiriro cyangwa se ni iriburiro sinzi mu kinyarwanda gikomeye uko babyita ni intangiriro kugira ngo nsasire ibiganiro cyangwa se ama episode ngiye kujya mbahereza y'ubuzima bwanjye bwite nibutsa n'abantu badukurikira kugira ngo bumve ko n'ibyabo dukeneye kubyumva tukabisangiza abandi kugira ngo dukomeze kurema yasi dukomeze gutera za ndabo zibera isi umubavu uduhumurira neza gira uwo ubera umubavu umuhumurira neza kuko nawe wagize benshi bakubera umubavu uhumurira neza kuko uretse kwirengagiza hamya neza ko icyiciro cyose urimo niba ufite ubwenge butekereza wakabaye ufite abantu bakagombye kuzirikana bakugiriye neza njye rero ntabwo njya mpisha amarangamutima yanjye akenshi iyo ari ngombwa ko mvuga ibintu wakibaza uti kuki ibi bintu bigiye kujya bijya kuri kamera bigomba kujya kuri kamera nibiba ngombwa njyewe nzajya nzana uwangiriye neza nk'umutumirwa tuganire kuri bya bihe mwumve ko bya bintu atari inkuru mpimbano ahubwo ari ibintu byabaye byambayeho nshaka kubasangiza kugira ngo
njyewe nawe twige kugira neza. Tugira neza kubera ko natwe twagiriwe neza. Ubu ngubu tuvugana hari abantu kuri iyi si bamaze gutakariza icyizere abantu. Nibyo abantu baraduhemukira. Hari igihe umuntu aguhemukira my dears. Ukabyumva bikinjira mu musokoro, mu maraso, ukumva biratemberamo. Abo bantu ntabwo nshaka ko tubatindaho, nta n'umwanya njyewe nkibaha, oya rwose. Ahubwo njyewe buriya ngirana agenda, nandikamo ibyanejeje muri uwo munsi, aho kugira ngo nandikemo ibyambabaje. Kuko ngira ngo nibyo byabasha kubaka umutima wanjye, nibyo byasana ubwonko bwanjye, nibyo byasana umutima wanjye, nibyo byakubaka ubwonko bwanjye kugira ngo njye mpora ntekereza ibintu bizima byangirira umumaro kandi bikagira n'umumaro sosiyete mbayemo n'isi dutuyemo muri rusange. Rero nk'uko nabibabwiye, njye rero ngira umuco wo gushimira. Ndashaka kujya nshimira abantu bakiriho kandi nsanzwe mbikora, ahubwo nuko nshaka kubizanamo ubuhamya bwiza kugira ngo bigire abo bifasha. N'umuntu wangiriye neza iyi saha akaba atakiriho, yagiye abizi ko yangiriye neza. Abo abagiye naramenye ubwenge mbasha gusobanukirwa neza gushimira icyo bivuze, bagiye babizi neza ko nzirikana ibyo bankoreye. Hari n'abangiriye neza nabuze irengero ryabo, nabuze contact zabo, naho nibiba ngombwa nzagira nte nzabivuga kugira ngo nibura aho bari uzababona azampuze nabo, kubera ko ndazirikana nta bya mirenge mfite nabitura, kuko binahari ndagira ngo mbamenyeshe ko njyewe lisite mfite y'abantu bangiriye neza. Si ubwo nabitura iki, ari ibifatika. Ni ukuri ntabwo nabona icyo mbitura uretse Imana yonyine, kandi abo mfite contact, ababizi n'abatabizi, abo ntaraganiriza, abo ntarabwira, mbahoza mu isengesho ryanjye mbasabira umugisha. Kuko burya hari ibintu byinshi tugeraho kubera amasengesho y'abandi bantu badusabira twebwe tutabizi. Ibyo bintu rero nanjye ndabizirikana. Abo bantu rero ndashaka kujya nza nkabaha inkuru zanjye bwite, nanagusaba kugira ngo wowe muntu udukurikiye aka kanya ufite umuntu wakugiriye neza ukabyumva ko uyu muntu angiriye neza, byaba ari mutworoheje cyangwa mudukomeye, ukaba wifuza kudusangiza abandi, ndagira ngo umenyeshe ngo uzatwegere. Taha nzashyiraho uburyo ntange na nimero abantu bazajya batwandikiraho baduhereza kugira ngo babashe kutwoherereza ubuhamya bw'abantu babagiriye neza. Ibyo babagiriye nabi ntabwo nkeneye kubyumva pe, kuko ntabwo byanyubaka, nta nubwo byakubaka, nawe ubwawe ubibitse ntabwo byakubaka. Tuba tubifite kugira ngo tubyigireho. Burya no mu buzima busanzwe mwari mubizi ko dukeneye n'abantu babi, dukenera n'abantu babi batubwira nabi, batwifuriza ibibi, batifuza iterambere ryacu, batwanga. Abo bantu nabo muri uru rugendo rw'ubuzima tuba tubakeneye kugira ngo badutere kuhaje, badutere imbaraga. Kuko burya badahari twakibwira ko dukunzwe, twakibwira ko twagezeyo ntidukore cyane. Sometimes abantu nkabo nitubona uburyo tujye twicara nabo tubashimire, tubashimire. Ni uko yende ibibi byabo yenda cyangwa se ibyo twagiriwe nabi bibi atari byiza kubishyira kuri kamera, ariko wamwegera ukamubwira ati burya wangiriye neza nubwo wari ubwiye ko wangiriye nabi, kuko ibyo wankoreye byatumye menya ko no kugira nabi bibaho, wintoza kugira neza. Rero wowe ufite ubuhamya bw'inkuru y'umuntu wakugiriye neza bikakurenga, ukaba wifuza kubisangiza abandi cyangwa kubisangiza, uzajya ubitwoherereza tuzajya tuza tubisomera abandi kugira ngo abandi babashe kwiga amasomo akomeye
yo mu buzima. Ese mwa mufite amatsiko yo kubimenya. Ndatekereza amatsiko ye menshi menshi cyane. Mfite rero abantu bagiye bangirira neza neza. Burya iyo umuntu yakugiriye neza, burya ntitukajye tunagira neza ngo dutegereze gushimirwa. Gira neza wigendeye nk'uko umunyarwanda yavuze. Nta gushimira ni byiza, natagushimira kandi byiba umutwaro kandi ntibikanazanakubuze kugira neza. Kuko ineza burya itunga indi. Njye mfite lisite y'abantu bangiriye neza nzababwira. Kubera ko twahuriye mu nzira bakambwira bati papa wawe yangiriye neza, nawe reka nkugirire neza. Muzareba ko kugira neza bidasaba ibya mirenge. Muzabona ko kugira neza bidasaba ubutunzi. Kugira neza bisaba umutima wa kimuntu, umutima wifuza kugirira abandi neza. Ubasha kuba udafite ibifatika ariko ugasengera umuntu ukamuganiriza. Abo bose mu ngeri zitandukanye turabafite kandi twagiye tubihereza agaciro kabyo nk'uko kari. Ngayo nguko nshuti rero bakunzi ba Asiyani na Mary, n'ubwo butumwa nashakaga kubagezaho mbibutsa ko kugira neza ari ingenzi no mu buzima. Uragira neza uyu munsi, ushobora kutabyiturwa ariko wabyaye akabyiturwa. Dufite ubuhamya bw'abantu bagiye baduha ibikoresho by'ishuri kubera ko bagiriwe neza, babwiye ijambo ryiza n'ababyeyi batubyaye cyangwa se bafite ahantu bahuriye. Urumva, nawe rero gira neza muri aka kanya. Nshuti rero mukunzi wa Asiyani na Mary, iyo bigeze kukugira neza njyewe ndanezerwa cyane. Bivugana amarangamutima kenshi kubera ko nababwiye ko ahandi ku myaka afite maze ku isi mpari, kubera ko hari mu Kinyarwanda ariko mu Kiswahili ni mchango, hari contribution y'abantu umwe, babiri, batatu, bane, batanu, benshi cyane. Abo twabanye ku ntebe y'ishuri, aho twacanye twagiye duhurira mu nzira tutaziranye, ariko umuntu akifata akakugirira neza rwose pe. Bantu beza, bantu bakunzi ba Asiyani na Mary, ni mutyo twiga kugira neza, ni mutyo tugire neza, twigendere kandi Imana yo mu ijuru itibagirwa imirimo yacu izaduhindura. N'iyo abo tugira neza batatwitura, twebwe tugire neza kubera ko kugira ngo natwe nyine tubashe kubaho tunezerewe. Kuko kugira neza bituma nawe ubaho unezerewe. Ngayo nguko nibyo ngibyo nabagezagaho. Mbashimira cyane mwe mwadukurikiye, mukaba twabasha kugirana muri aka kanya, kugira ngo dukomeze nyine kuzirikana ibyo twabonye byo kugira neza. Kandi mbashimira ko mwitanze mukabana natwe. Mbasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire. Turabakunda cyane. Imana y'amahoro ibane namwe kandi murarindwe. Mbere y'uko nsoza rero, reka nsenge nk'uko natangiye nsenga. Turagushimiye Data mwiza, uri mwiza, urakiranuka, izina ryawe rihimbazwe. Uratuzi kuva turi insoro mu nda za mama kugeza aka kanya, uhabwa icyubahiro. Mwakoze kubana natwe rero. Turagusabye mukomeze kubana natwe, dusabiye imigisha abantu bose baciye mu buzima bwacu bakatugirira neza. Aho uri hose, aho bari hose, ujye baduhera umugisha, uhana umugisha n'imiryango yabo. Mu izina rya Yesu tubisabye, amen.
Bye.